Nawe umuswera nk'uyu mwana, uzi ko mbona nakubunuriza. Njyewe muswera? Umwe se, bane bane. Urakoze. Wowe wazanye umwanda w'induba, muzanye imari ivuye Canada, yirata ngo ifite imari. Urangije kumurya amafaranga ye. Ntacyo yagiraga. Ntacyo yagiraga kandi. Ntacyo yagiraga. Umuriye miliyoni ze. Ntacyo agira. Wewe wecarizo, wewe wazanye umwanda mwangamba. Mwangamba. Ni ukuvuga ngo ubu se ubwishyu buraboneka? Bamubwiye nakumena. Mutarwana, oya, sécurité yo mutarwana. Ayangahe? Akabari n'ibyaseriye we. Turayabonye. Wikubika icyamabyiwe. Yambekanisha mani, nekura wewe wandaye. Nyaguhe. Wewe Aho yanguye nyaguhe, wumvise kandi? Nagufata. Aho yanguye nyaguhe, wumvise? Sekretari wanjye, geraho. Hagarara. Yewe, ayangahe? Angahe? Ndagukubita. Ndakubeta. Uwangahe? Urani wowe mani, mundebere. Urangahe? Yewe, angayideni, angayideni. Akabari n'ibyaseriye we. Turayabonye. Jya kwaka inkuru, jya kwaka inkuru, jya kwaka inkuru. Yuriye umuntu. Ndayica. Watwaye amafaranga yanjye. Tora nayo, tora nayo gaswere mama, tora nayo ngayo. Ntabwo yemerewe, ndagukubita, ndagukura se. Ngiye guhamagara kameramani. Mwamagana, nakuranga, stop. Muri seri. Nagukuraho ayambaye kazi kambi kandi. Wikubika icyamabyiwe. Yambekanisha mani, ndekura wewe wandaye. Nyaguhe. Wewe Aho yanguye nyaguhe, wumvise kandi? Nagufata. Aho yanguye nyaguhe, wumvise? Nta nta mafaranga yawe, nta mafaranga yawe. Muri mu biki mwaba? Wa kameramani, ngwino hano. Muri mu biki? Umva. Wese kirita hapa. Amuyate. Jyana, jyana, ubwo zabeho. Jyana. Soni. Ibi afa azashira, jyana. B'imbere. Afa azashira. B'imbere. Ejo uzanyerera. Aho uva muri iyo pantaro muhambirwa akeshwa n'ubuheri. Afa nariye hanze. None se hagira umuntu utubwira wowe wabibonye ukuntu ibi bintu byagenze? Agenda, agiye, yajyana, yajyana. Watwibwira uko byagenze? Bifite na kumanyura amasaha. N'ayo. Yewe. Meza. Ndashaka kumenya ibi bintu, aba bantu ikintu bapfuye. Niko umva wa mugabo we, Ekeza. Ko tubonye intambara yari intambara, Yari nayo. Ni iki warwaniraga n'uyu musista, ko mbona uyu musista ari umuntu wiyubashye, nawe ndabona uri umuntu ese wiyubashye? Ni iki mupfuye? Abagore bakunda amafaranga. Nicyo mbere. Abagore bakunda amafaranga. Nirwe singaya. None se aya Ayamuharajya. Ayatwaye naye cyangwa n'ayawe? Ndakumena. Ninjiye murebe. Umva, umva, reba n'undi uzakaryohera yahagera, amubonye uzakaryohera amafaranga. Uremera kuyazana amafaranga, uremera kuyazana cyangwa uremera kuyazana? None se urayazana? Nanjye sayazana rwose, ugirayo, urayazana wowe. Reka negereyo. Urayazana wowe, reka negereyo. Yamuhaye. Wayamuhaye, ngayigendere. Singaya. Ngayigendere. Ndagiye. Urakagenda bukwirireho, urakagenda bukwirireho uyu muswera rero. Ubwo wajyana Rwanda, yamuhereze, muhereze. None se mugize amahirwe, intambara yanyu murayihoshe. None ubundi mwapfaga iki? Mubwire abakurikiye Chayinizo TV ikintu mwapfaga kugira ngo murwane, urinde aho bagukuramo imyenda, urinde aho bakwandagaza gutya muri iri vumbi. Bitewe n'iki? Bigenze gutya? Nawe utarema aragenda. Ntaho ritarema, ni Nyagasamburira. Yajyana. Urabivuze neza neza. Inanga rirarema naho. None se ni amafaranga wamwambuye? Ntacyo. Ni ukuvuga ngo hari Niyo cyane wowe wamuzaniye, uva muzaniye imari. Ubundi uri umujura, uhora uri umujura, umva, uri umujura, waba uri umujura. Wowe umusinzi wowe. Genda umusinzi nyine, ariko genda, sindagira ngo Genda, genda, genda. Urakoze cyane. Nimure. Ariko nubwo none se oya, reka sawa, reka twiganire, reka twiganire. Nimure. Reka twiganire. Iwanyu uva. Iwabo, iwabo. None se Umwanda, induba. Reka tuganire, mutubwire ikintu mwapfaga, kuko abakurikiye Chenizo TV ntabwo tuzi ikintu mwarwanye mupfa. Mugerageze mutubwire, niko sister wacu. Nakubaye. N'izi iyo mikoro hano. Nayo nguhaye. Reka muhereze iyi ngiyi. Muri yawe. Mwapfaga iki n'uyu mujene sekiritomu, ko mbona uri umuntu w'umusista wiyubashye? Shangiyewe. Iki mwapfaga kugira ngo Uwo ari umukobwa Kurinda ubwo umukuyemo n'imyenda? w'umunyabwenge. Tubwire. Nayijyana. Sister. Nayijyana. Urabizi ko Ndatashye. njyewe nanga Babiloni. Kabisa, Babiloni. Yewe sinkunda zikaye. abaswera, sibyo? Baza kurya imitungo y'abantu, bikarya imitsi y'abantu, bikajya bigera mu muhanda mani, sibyo? Nk'uyu muswera yandiriye amafaranga, urabizi nawe naguhamagaye. Nawe umuswera nk'uyu mwana, uzi ko mbona nakubunuriza. Njyewe umuswera? Umwe se, bane bane. Urakoze. Wowe wazanye umwanda w'induba, muzanye imari mvuye Canada, yirata ngo ifite imari. Urangije kumurya amafaranga ye. Ntacyo yagiraga. Ntacyo yagiraga kandi. Ntacyo yagiraga. Umuriye miliyoni ze. Ntacyo atagira. Wewe wacha hizo. Wewe wanzanye umwanda. Mwangamba mwangamba. Ni ukuvuga ngo ubu se ubwishyu burabonetse? Bamubwiye nakumena. Mutarwana, oya, sécurité yo mutarwana. Canada. None se urabona hari icyo wamuneza? Genda umusore. Hari icyo wamuneza? Yatangije jewe aravuga ngo jewe ntabwo Canada wahanze ikiri bike ntacyo agiraga atekasira wambaye amakuru wowe. None se sécurité? Ntabwo imeshi ahubwo jewe Kuri miliyoni ze ntabwo agiraga. Umuswera ariye man. Kuri miliyoni ze uriye none amagambo ariyo. Isécurité muri nkweto bazi genda gukuyemo. Ufuna wowe. Yakugambaniye, urangije umutwara amafaranga ye, none Atagira. agusebereje mu ruhame rw'abantu. Ndakumena. Bashyira amatangazo. Ntabwo nzi ko mu Rwanda hari ikigera nk'izi man none. Noneho rero ntizo. Abakunzi ba Kayisa TV, sécurité mu bigaragara arakajwe nuko yariwe amafaranga. Njyewe Thomas ndatashye, mbe ndasezeye muceri kivi njyewe burundu. Burundu burundu. Ndege njyewe uzarinda ibikangari by'indayi bitagenda. Aya nasa na nyoko. Uri ndege, uri ndege. Ndakwiyamye. Uri ndege. Urantunze. Uri ndege. Urantunze. Iratisha wowe. Wowe yazanye miliyoni ze, uraziriye, uraziriye. Yazihaye wowe. Yazihaye igihe. Wowe ni wowe y'isoko, wowe y'isoko. Yewe ni wowe wararaga amajoro yose ukora akazi kose. Wowe nagiye mu kabari ndishyura, yanywetse yanyishyuriye. Kandi ari wowe wishyuye. Ninjye, ninjye wishyuye. Ni wowe wishyuye. Ni njyewe. Reka reka reka. Baramba barahunga. Reka reka reka, nari mpibereye, reka nari mpibereye. Genda, giye burundu, genda iyawe. None se umupira nawo yawufashe kuri ayo mafaranga? Nawujyane. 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 Bakunzi ba Chinese TV, intambara ya Securitomu ndabona yari danger kabisa, nkuko mwabirebaga. Securitomu n'uwahoze ari chéri we kabisa bararwanye, bararwana, bambikana ubusa. Bapfa iki? Bapfaga amafaranga bivugwa ko Securitomu yaba yaramwambuye, yaba yaramujyanye. None ariko icyiza birangiye ntawe ukomerekeje undi, nta polisi bijemo. Reka dushime Imana. Ubwo tuzabagezaho uburyo babanye. Ciao ciao.